심마 예수가 명하지 심마나 무티마와 예외 심마나 야쿠바 투에 심마나 우에루다 헤무카 Yesu nashimwe mwene data nshuti y'umusaraba turacyaganira ku kintu Yesu yakoze gikomeye ariko ikintu ushaka ko tuganiraho ni kivuga ko yatuboneye gucungurwa kwiteka babisoma mu bice 9 byo mu Baheburayo 12 kuba ko Imana twabonye muri Kristo Yesu gucungwa kw'amaraso ya Kristo kandi byiteka ivyo ni ikintu gikomeye cyane ku buryo uyu murimo wanejeje papa we ku rwego rukomeye aramuzura ku munsi wa gatatu kandi nk'uko Petero abivuze ku munsi wa Pentekote 3:15 byakozwe yaravuze ngo mufata umwami umwami we w'ubuzima murangije ngo muramubamba ariko Imana iramuzura mu bapfuye iki ni ikintu gikomeye cyane niyo mpamvu buriya itorero ni ikintu gihenze kubera ko ikiguzi cy'itorero kibarwa mu mafaranga ritura kibarwa mu musengero itorero rifite kibarwa mu bantu kibarwa mu maraso ya Kristo no mu buryo busanzwe niko bimeze ibintu byose ntabwo bigira agaciro bitewe n'uko bisa bigira agaciro bitewe n'uko bigura yanguza amaraso ye arankunda bihambaye uwowe uwowe ntahinduka yanguza amaraso ye niyo mpamvu rero itorero ry'Imana abantu badashobora kurimenya kuko uwo bashaka ko barigereranya n'ibyo mu isi ariko ubwo najya mu ihema ry'ibonaniro urebye ukuntu ryasaga inyuma yari ifite impu uruhu rw'ihema rwarukoze mu cyo bita inzibyi ni tahashi ni uruhu rw'inyamaswa yo mu nyanja yirabura isa nabi cyane uruhu rw'ihanganira izuba hariho uruhu rwarukoze ihema ruri hejuru rusa nabi birenze ibyo umuntu yabwira umuntu akubwira ihanganira ubutayu ukanihanganira ivumbi n'ibindi byose hanyuma uruhu rwa kabiri rwa uruhu rw'ihene uwa gatatu rwagaragaraga imbere rwa uruhu rw'intama ibi byose icyo ashaka kuvuga ntabwo Imana wayirebera inyuma ngo uyimenye buriya abantu b'Imana bakwiye kumenya aya makuru umuntu w'Imana ajya yuzura Imana ikamwuzura akagira umunezero mu mutima udakomoka ku biryo ariye udakomoka ku bintu afite kubera ko Yesu nawe urebeye inyuma ihema ntiwabona ko harimo ikintu kiza imbere ariko imbere harimo amatabaza imbere hari harimo amatabaza yakatazima harimo imitsima harimo imibavu ihumura ariko inyuma ubona ari ikintu kimeze nk'icyo kujugunywa ari mpamvu Yesaya yamuhanuye aravuga ngo twamureba abantu bakubiswe n'Imana tudashaka no kumwitegereza kakabambwa nayo agahanwa nayo ubu rero abantu kino gihe bari gushaka gukora ibintu byo kwereka isi byo kwereka isi niyo nyisho bigisha ariko Yesu we siko byagenze we yaremeye yambara rwa ruhu rw'inyuma aremera tahashi ngo yambara umubiri Imana imbere muve ibi bintu by'Imana Yesu yari Imana 100% ariko yambaye tahashi yambaye ruhu rw'inyuma ku buryo n'uwajyaga kumureba yabazaga ngo ni mwene nde ngakomokahe bakavuga bati ni Nazareti noneho rero aravuga ati nta cyiza kiri muri tahashi nta cyiza kihari ariko umugabo witwa Filipo rero arungurutse Yesu aramumenya aravuga ati ngwe nurebe buriya abarokore ba kera nimvuga ba kera nabo abakera mu gihe cyanjye bagiraga umunezero w'imbere noneho wabareba ugasanga bafite umunezero n'amahoro ariko adasa nuko basa nuko bambaye kino gihe rero abantu bafite inyuma hasa neza inyuma habo hasa neza barakeye bafite amamodoka afite amazu insengero nziza ibyuma byiza ibintu bisobanutse ariko imbere ntibagira umutsima ntibagira ijambo ntibarya barapfuye imbere ntibagira umwuka wera ntibagira amasengesho ariko
imana ibishaka yuko nubwo wambaye umubiri w'inyuma imbere muri wowe uba inyuma usa gutyo nyine ari impamvu indirimbo ya Salomo umukobwa ishumi nemwe iravuze ngo ndirabura ariko nsa ngo ndirabura ariko nsa neza abantu bashaka ko itorero barishyira ubwiza inyuma kandi irigomba kugira ubwiza imbere noneho umunezero wabo bakawugumana kuko imana yanze ko umuntu ayimenyeshwa n'ubwenge bwo mu isi n'amafaranga n'ibindi imana iguha umugisha iguha ishurire ibyabaga mu ihema bijye muri wowe nubwo wambaye umubiri usanzwe ariko imbere muri wowe ugira amahoro atabaho amahoro ataba mu isi atagurwa atewe n'amafaranga imana iguha umugisha nari kure na byiringiro namba nari mfite n'amasezerano y'ibizaza nari kure y'imana ariko ubu nigijwe hafi n'amaraso ye umusinyigenda niganyira n'umwana w'ihoraho